Nari nkubwiye ko mpita ngarukanye umutumirwa w'umunsi. Nimba unkurikira kuri Instagram nitwa Iva Eltier, washobora kuba wafoye umutumirwa w'uyu munsi. Nimba ukurikira BTN wamumenye umutumirwa turi kumwe uyu munsi. Ariko nawe nimba utaba ku mbuga nkoranyambaga ubu ngubu ugiye guhita umubona. Numwe mu bahanzi b'ikiragano gishya bari gukora itandukaniro, bari kugaragaza ko muzika nyarwanda hari urundi rwego igomba kuvaho ikagira n'ahandi ijya. Siko bimeze? Ubu nta wundi bamwita Ish Kevin. Blessings, blessings, blessings. Yo. What's up, my brother? Everything bless, everything bless. Fresh. Everything which is. Blessings for blessings. Much love and respect. But Mita Ish Kevin, yeah. Actually, no good changing a look, no go hinduka. No go hinduka. Nakazi nkorana music yanjye ni fresh. Bita bigwamo fresh guhinduka umunsi ukabusa gutya ejo ukabura ubundi. We got to change, no cap. Yes, numwe mu bahanzi rwose nari mbibabwiye ko ari gutanga icyizere. Kevin, mbere yuko twinjira ku ndirimbo nshyashya ufite cyangwa imishinga ya music, banza utubwire, reka tubanze tumenye Ish Kevin ni muntu ki. Urakoze cyane. Amazina asanzwe. Urakoze, nitwa Semana Ishimwe Kevin. Nkaba ndi umuhanzi nyarwanda, especially new generation, especially hip hop. Navukiye KGL, navukiye Nyamirambo. Fish ni KGL. No cap. Navukiye kurya nyuma. Ndakurira primary nayigiye Nyamirambo. Kivugiza. Niga secondaire nibwo natangiye kuva mu Rwanda nkajya kwiganza, ariko nigaga ibugande nabwo sikure tu. Ariko ebana mu Rwanda niho abantu b'inyamirambo by'umwihariko kivugiza, reka tubahe peace. Much respect. Yes, anima Kevin, music waje kuyijyamo gute? Yakoze cyane. Nari nkiri n'umunyeshuri icyo gihe cyo nigaga kuri AP Rugunga. Ntangi nakundaga umuziki usually, numvaga umuziki w'abanyarwanda rwo mu Rwanda, wo hanze, numvaga umuziki wose mwiza in general. Rero kuko nabikundaga numviza abandi nanazirimba nkazirimba neza, niba ari za hip hop niba ari ziki nkabikora fresh. Numva nanjye ngize amatsiko yo gushaka gukora ibyanjye bitewe na experience y'ubuzima bwanjye. Nanjye nari naraciyemo ibintu byinshi byanjye nzinabonye biranyinspira tu, nibyo nahereyeho nandika, nibyo nahereyeho ndirimba. Lifestyle ducamo buri munsi nza kubyisangamo, kuko indirimbo ya mbere yampaye feedback nziza byatari yatumye mbikomeza kugeza uyu munsi. Yes, kugeza uyu munsi. Iya mbere wayisohoye nka ryari? 2018. Yitwa gute? Yitwa Rob the Bank. Akiyo yari audio video ya mbere nasohoye yitwaga Attention. Nayo ni muri 2018? Ayo ni 2019. 2019. Ha, urumva ko ni new generation. Yeah. Yes, uyu munsi feedback ubona cyangwa aho watagetingaga wumvaga inzozi zawe ziri kukuganisha mu muziki, uri kubona ugeze nko kuri kangahe uhasatira? Okay, urakoze cyane. Biragoye kugira umenye icyo kugira umenye bigenekereze ngo kangahe ku ijana, kubera ko ntabwo uzi uburyo abantu bakubona hanze, ntabwo uzi feedback yose. Ariko feedback hari ni nziza, binyereka yuko hari intambwe maze gutera. Ntabwo ari nini cyane ngereranyije ku nzozi zanjye aho nifuza ko bigera, ariko ntabwo biri kuri zero, nta nubwo bikiri kuri rimwe. Yego, hari intambwe byateye. Intambwe wateye igaragara. Hanyuma mu baraperi bari basanzwe mu Rwanda, ninde wavuga uti uyu nguyu yaranyinspiraga ku byo numvaga n'imirongo ye nkavuga ati nanjye wande? Numva njyewe bose narabumvaga, nakundaga Bulldog, Green P, Pifla, nyine narabumvaga bose kabisa. Yaba rapa bose narabumvaga, hip hop mu Rwanda narayumvaga byatari. Ariko I admire Bulldog the most. Bulldog mwadmiring kurusha. Yeah. Bulldog. Yeah. Bulldog, much respect to the brother. Yes. No cap. Yeah. Ubugize utya rero nyuma ya Totum Toso n'izindi. Yeah. Ubu dukubitiye hasi iyitwa
amakosi yose nakoze yantoje kugabanya love na losses amarose yose naguze abatoto mbakaraga kope ya lompe kuri kushe na bute ubufoni rasona Nicole ya bose ngo kiri gute twa bookinze flight ya 4 pm na hotel I catch flights not feelings when we catch up na kidding ni wafata ikigali na CV dore batwumva mbali na CD no cap no cap nago afata umuji na CV ne ekarika birago birasaba banza uti gite bakumenye no cap if not ndacyana tigita still kabisa I'm still a hustler no cap amakosi inspiration yavuye he amakosi inspiration yayo yavuye especially ku bintu nabonye like naravuze uti amakosi ni nk'amasomo amasomo nafashe amakosi z'amako amasomo yose ni nafashe mbega ibyo nabashije kwiga muri isi byantoje kugabanya urukundo ariko nibihombo biragabanuka urumva amarose yose naguzi yabana ndi mu rukundo bankaraga gakope ya lompe gusa kope ya lompe amukantu kope ya lompe niki ni cooperation y'urukundo no cap aferia jigijing no cap Cope ya lope, cooperation ya love. No cap. Cooperation yo mu bikorwa, no cap. Nago biba byoroshye. Kubera iki kugabanya urukundo na expenses kagabanyuka. Ibyo bintu bidusobanurire neza. Ni ukuvuga uti hari abantu actually dukunda kugira abantu hafi yacu cyane. Araba hari nabandi baba tari bingenzi kandi tubashyira hafi yacu cyane rero ari abantu kubigabanyaho cyangwa se kuba aside yabo byafashije kuba ibihombo twatezwaga nabo byaragabanutse no cap buriye hari abantu badakunda hip hop cyangwa rap nuko batarafata umwanya ngo bayumve ukwifasha umwanya ukicara ukumva ijambo kurindi hari ibintu byinshi uvumburamo nk'ibyo nanyigisigaye ngenda mvumbura abarimo kuzimiza cyane ubugizi cyo rero amakosi yakubita hasi producer wayo ninde wayikoze producer wayo beat yakozwe n'uwitwa Shane she's on the beat hanyuma iba mixed na mastered na Bobo Pro. Kugeza ubu ufite management ubu ngo mfite management yes yitwa gute ni Kemilson Camille mfite personal manager Kemilson entertainment Kemilson yes we are managing ubifata ute kuba waraje mu muziki ugahita ubona management management nyibonye ejo bundi nago nashinga mafite nyibonye ejo bundi ndaba na bintu bikomeye turakorana nayo ariko nyibonye ejo bundi mumaze gukorana nk'indirimbo zingahe amakosi kose ari akaboko kiwe kari ari akaboko kiwe ka actually ni mubyara wanjye his ma ni mu brother wanjye acho dufitanye isano irenze n'akazi nago duzwa n'akazi gusa he's my brother yes family much respect to him yes hanyuma Kevin ubu ngo birebye muzika nyarwanda hanini ishingiye ku mpano shyashya ziri kuza babandi bakoze kera turi kugenda tubibagirwa ibi ubibonutse nkawe cyangwa wifuza ko byakomeza gute urakoze njyewe nziko actually nge nziko kuri ubu new generation na generation itambutse turi gukorana nta kibazo tu yes buri gukorana neza nta kibazo kirimo ariko mu myaka yatambutse cyangwa mu bihe byashize new generation yagorwaga no kubona handi menera ni ukuvuga uti new generation twebwe nyine bakuru bacu hari ukuntu badupowesheje bya danje tuko nanjye twarabinjiriraga tukabasaba iki hari ukuntu badupowesheje bya danje nyine ntabwo mbyibuze gukapinga nkunze kubeshya ibintu bidahari ni ibintu bigaragarira amaso y'abantu bose baba bizi hari ukuntu twabasabaga ayo mafica turi ko twateye intambwe bakatwigirashwe nyine turi make kuko ni benshi niba hari abari gukurikira bari izi nabo utabikora ntacyo ari bwishimo hari uwo wigeze usaba korona barayikwima umwe se babiri kera kabisa ntihaciyemo igihe yaciyemo imyaka ariko barahari kabisa barazikwiye ubusa ubu ntari aguhamagara kubwira ati umusaba bite ka kantu twagakora kuko nayo ibintu byanjye byari na byiza ntabwo bazinyibinye ahubwo hari abandi baranyishyuzaga hari abanyishyuje mbona nyine ko ibi bintu nyine biri seriye tu burya nyine ntabwo ari iby'ubuntu no cap ariko nyine nasanze iyo ukoze cyane ugatera intambwe ba bantu baragaruka nta kibazo baragaruka ubu nawe uba wumva hari nk'umuntu ushobora kukwaka korabu ukumva wamwishyuza njyewe biraterwa njyewe urikora ibintu birenze byiza nanjye nkunda
na nise uri bara wishyuza nabo ariko hari umuntu bitewe nakazi bisaba niki actually na akazi rega nese nabaho gute nyine nishyuje nishyuje nabo nishyuze nabo baba wanyuma njye mwirwa nka burara ndi mu kazi no ka reka tunyeze amaso mu tumwe utandukanya abadukurikiye bagiye bohereza wa mbere yageze ati ni Olivier Kugisozi ish Kevin ubuzima bw'urukundo ahagaze gute eh ngenzi ndanje eh ariko eh mfite umusheri tumwe nifite icyana hari cyuki cyane no cap eh cyitwa gute eh ahongo nabagoye eh kubera ko eh ndanje kabisa ubuse nyivuze wenda ari eh ubwo se wanze kumuvuga kandi ariko kureba kandi ari kundeba oya wenda niwe wambujije kumuvuga. Yes, yagize ati Kevin courage komereza aho ngaho kugaragaza icyizere cyiza. Undi ati Kevin dutegereje collabo yawe. Collabo yawe na Doggy P Fra cya Green P. Collabo yanjye na Doggy yo iri anway no cap. Iri no cap. Yes, ubutumwa bwo ni bwinshi abantu bari kutwohereza bakurikiye hanyuma bwose ntabwo twabusoma kubera amasaha. Uyu yagize ati mumbarize nimba yarakurikiye Miss Rwanda ni uwuhe muntu ashyigikiye njyewe gufagura ushyigikiye nimero kangahe yanjye umuntu ushyigikiye na n'umwe tuzi ubundi akenshi hari abantu bashyigikira abantu baziranye nabo cyane cyangwa ibiki ariko ndumva namwe tuziranye nyuma ariko mushyigikiye witwa Umutesileya. Umutesileya. Nabyumvise ndizera ko nawe nimero 27. Yes, ndizera ko wowe wabikibajije wanyuzwe utumwa ni bwinshi ariko ntabwo twabusoza kubera ko amasaha nayo aba ari kutwirukankana. Hanyuma Kevin, turi kugana ku musozo, ni iki wumva wabwira abakunzi ba BTN, abagukurikiye none n'abakunzi ba muzika nyarwanda muri rusange? Urakoze cyane. All I can say njye ndabakunda cyane, much love and respect. Ibikorwa byinshi byiza cyane biraje biri on way. Yabana imizigo kabisa narabarundiye koko. N'amashusho on the way ngiye kubaha kabisa no kapu. Ikindi mukomeze mudushyigikire, mudufollowing ku ma social medias. Yego, hitu nababwira social media zawe. Social media zanjye ni ukujya hariyo ukandika ish Kevin gusa. Ish Kevin kuri Instagram, YouTube ni ish Kevin. Twitter ni ish Kevin, hose ni izina ryanjye n'ubundi ish Kevin. Kuri iyo ugiye kuri Instagram ukandikamo ish Kevin ubona ama account menshi. Niki gitandukanye yawe n'izindi? Iyanjye iri hakatire kamwe gusa hasi akarongo kamwe ish Kevin n'agatire ari akarongo gato hasi. Yes, basa nizera ariko ko utajya urya sina abafana. Aya ntabwo ari barabizi, ndabizi bari kunkurikirana abajya banyandikira barabizi cyane kuko ari abantu benshi baza bakatubwira social media zabo by'umwihariko abastar ariko kugeza abona gusubije bikaba ikibazo even niwe uri kumubwira deal ifatika ukabona yariye sine undi arapora. Nizere ko ibyo ngibyo bitarimo. Hanyuma ish Kevin wakoze kwitabira ubutumire bwacu kandi twizere ko buriya n'ubutaha hano ni mu rugo karibu cyane, niwe ngira kugira ikindi kintu ukora nituragutumira twizere ko tuzakubona. Umuhungu abaye kare cyane no kapu. Yes, mwakoze cyane mwese. Rero twabanye muri amamara Showtime y'uyu munsi. Reka nshimire timu twakoranye harimo Tresor wari kuri technique na Irene, mwakoze cyane. Namwe mwese abadukurikiye muri abantu b'abataramu cyane. Nitwa Iva Eritier, twari kumwe n'umuterankunga wacu Godi amamara Showtime naho ku wa gatandatu w'icyumweru gitaha.